Yesu nashimwe. Igihe cyose utazi aho uri ntushobora kumenya aho ujya. Kandi igihe cyose utazi icyo ukeneye ntushobora kumenya icyo Imana igushakaho. Abisiraheli bageze mu butayu batangira kwitotombera Imana bavuga yuko itagishoboye gukora ibidasanzwe. Ari nayo mpamvu Imana yaje kubwira Mose. Iramubwira ngo Mose we ndagira ngo ubwire Abisiraheli batangiye kwitotomba yuko inzara ibishe. Babwire yuko ku mugoroba ndetse no mu gitondo baraza kubona ibyo kurya. Ubu turi mu kiganiro cyitwa Humuka Nonaha. Inje kukubwira yuko mu gitondo nimugoroba uraza kubona ineza y'Imana ku buzima bwawe. Dusome ijambo ry'Imana ryanditswe mu Kuva igice 16 ku murongo wa 8. Harimo ijambo rivuga ngo Mose abwira Abisiraheli ngo uyu munsi nimugoroba muraza kubona inyama zo kurya, ngo kandi ejo mu gitondo nabwo muzabona ibindi byo kurya ku buzima bwanyu. Hari impamvu Imana bituma ikora vuba vuba ibisubizo byawe bikaza ku buzima bwawe. Icya mbere nuko igihe cyose wafashe umwanzuro wo gukizwa neza ntibishobora gutuma Imana ireka kugusubiza. Nimba ukijijwe neza warafashe umwanzuro, ndakubwiza ukuri yuko Imana iraza kugusubiza vuba aha. Impamvu ya kabiri nuko ufite ikibazo umaze iminsi urira amanywa urira nijoro ukeneye ubutabazi bw'Imana. Nabwo ndakubwira ngo iyi nayo ni impamvu ituma Imana igusubiza vuba. Impamvu ya gatatu utangiye kwivovota, utangiye kumva yuko ucitse intege. Iyo nayo ni impamvu ku Mana ituma igusubiza bidatinze. Impamvu ya kane ntugikeneye kumva ijambo ry'Imana, ndetse yaho uciye hose bavuga Imana utangira kumva yuko Imana itagikora, itagishoboye. Ibyo rero nabyo Imana mu kugwanirira ishyaka ryayo, kwanga yuko abantu bayisuzugura, kwanga yuko abadayimoni bayisuzugura, ije kuguha igisubizo. Ejo mu gitondo urabona ineza y'Imana, ku mugoroba urabona ineza n'Imana. Imana ishoboye gusubiza nona, ishoboye kugusubiza ejo, ishoboye kugusubiza muri iki cyumweru, ishoboye kugusubiza muri uku kwezi, ishoboye kugusubiza muri uyu mwaka. Izere ko Imana ishoboye byose. Kora follow na subscribe kuri YouTube, kuri TikTok, ujye ukurikirana ibiganiro byacu. Murakoze.